bamaze iminsi bari kuvuga ngo hano kuri Bamba ngo inda yazongeye ibiciro. Ubwo rero ngo abantu benshi bari gusenga ko kubera ko inda yazongeye ibiciro bari gusenga ngo hashye bazaburaho bategera ugira ngo ibiciro bihananduke. Aha ngaha ziba zihari nyinshi ko bisa kose ibiciro byananandutse. Inda ziri kugura ngahe mbere zaguraga ngahe? Ubu ni 5 bakagusagura ifege. Kera zaguraga ngahe ho? Zari zageze ku 10,15 ukagira ni kibanza umuntu agiye kugura ariko ubu ngubu noneho ko bisa kose ni 5 bakakugarurira ifege. Yego. Zagenze utakuri uza guhaha. Naraje cibwa menshi. Waciwa ngahe? 10. Urayatanga? Reka da natanga gutese. Ngo kuri 5 bari kugarura. Umusaza bimeze bite tonto? Wase mwibuka ukoresha akingirizo sha? Ni sawa. Ikingirizo turaboneka. Meze sawa. Amakuru yawe. Urakubwira amazina yawe. N'ibyo ukora. Ngiye banyita Nitegeka Bernard. Ndi umushoferi. Nari mbaritse muri Esigi. Ye kubona tubura umwotsi uratutumbye hejuru. Ngo ni kurira Bambaye. Ejo bundi ruguru hari ngo harahiye. Ibana nanjye ndi kubona ibi bintu biri kubera muri Gisenyi sinzi ko bimeze. Mugenzi wawe ati numwaka. Oya ni isi yaragiye ngira ngo hari sinamenye kuri ibi. Biri muri Gisenyi. Ni bya birarenze. Birarenze mubaze n'abandi. Umva muri karatanya bari. Umva brother. Banyita Eugene Twahirwa. Nkorera hano ku musigiti. Ngiye kubona nari ndi hano. Mbona umwotsi uratse. Ariko bitewe nuko hari umuhanuzi ejo bundi wageze hano. Aruga ati bitewe n'ibyaha biri hano kuri Bamba. Umupasiteri yaravuze ati ubusambanyi bubera kwira Bamba. Nta nubwo buzabaho. Ati ndababwiza ukuri yuko ibintu bigiye kuzabera kwira Bamba nago bizaba hano. N'imbere y'Imana sinsenga pe ariko ibyahanuye birasohoye pe. Yahanuye yuko inora Bamba igiye kuzaba ibintu bikomeye cyane. Abantu baraseka hari umuzungu ari kwinywera sikoro yiwe mbona araje akajya aramufotora ngafite ikibazo cyo mu mutwe ngo bamujyane kwa muganga. Ngiye nari ndi hano nago mbeshye. None ibyo yavuze birabaye. Ibyo yavuze birabaye pe. Iranahiye ngenda byiboneye n'amaso yanjye. Yavuze ko ikizatuma hano hashya ari ikimubuhanuye. Ikintu yavuze yuko ikintu kizatuma hano hashya. Gusambana icyo kintu yakivuze inshuro 1000. Ati abasambanyi bano kuri Bamba. Ibintu mugiye kubona birakomeye cyane mwihane. None se hari ahantu hatawusambanyi. N'ahantu hatawusambanyi ariko yino Bamba yo irakabije pe. Irakabije. Imbu usanga abantu barenze 100 bari kwicuruza bamwe ku muhanda abandi mu kabari birakabije. Genda kubwiza ukuri. Nari nagura. Naga ari rimwe cya kabiri. Naga ari rimwe cya kabiri. Nza kugura ni make igiciro nk'icyumuneke. Wawe ati mwe mwakoze ya mwaraseze ngo nibura hashya ngo. Nibyo. Indaya hano ni make usanga guvara hepfo zipanze kuva ku murongo kugera hano na hari yabuzuye aho ugeze igiciro nanga ufatusha indaya hano ku noti yawe ya 3 kuzamura wibonera gaturu ubu rero biciro byaguye ubu gurike agakingirizo nukumanuka Mazambiki nukumanuka Kizimbabwe nukumanuka Kizimbabwe ubundi baravuze ngo nta muntu urira bombo mwishashi ubundi uririye bombo mwishashi irakubihira urayitonora bikarangira nimuzi ko sidiri hose sida ni umwaku kwandura sida ni umwaku iyo wanduye sida bari umwaku ntabwo ari umwaku ahubwo waba wenda kwishora gutyo utanazi n'ibyo ujyamo ariko ndayabahaye ntibagende bagure n'akantu hano hantu haba buraya nibyo bagure n'akantu k'igihumbi ni ukuvuga ngo hari benshi bagiye bagera hano bahanura bigaragara neza ariko umupasiteri wahagaze hano ejo bundi hashize iminsi ntabwo kirarenga n'icyumweru yigeze bigaragara neza arababwira mwihane mugiye guhura n'ibibazo bidakomeye inani bikomeye ariko sinzi niba koko Nyagasani avuga bikaba ntabwo mbizi ngewe ariko nge narabibonye Nyagasani aravuga yategeka bigakomera ni ukuvuga kino kintu ni igihano cy'Imana ntabwo ari ukuvuga ngo yenda nuko yenda nose ko ataye zino cyangwa haye zino
ni igihano cy'Imana bitewe n'ubusambanyi bukabije buba hano. Ndibaza mu Rwanda ntabwo ahangaha ariho honyine basambana. Ikintu gituma muvuga ko ari igihano cy'Imana ahandi hadashya ni iki kimushingiraho? Ubusambanyi bw'ahangaha butandukanye n'ubw'ahandi. Buno mujyi wa Gisenyi ugwijemwo ubusambanyi bukabije cyane. Bukabije cyane. Ese ni bande basambana? N'abagore. Abagore basambana n'abandi? N'abagabo. Agaseke k'amakuru nkapfunduriye hano kuri Rabamba. Ikibazo gikomeye cyane gikomeje gutera impagarara. Rabamba ikomeje kuba ikibazo kubera indaya zikomeje kuzana ibibazo bikomeye cyane. Ejo bundi ubwo nagiye kugura indaya narayibajije ngo igiciro nangahe, irambwira ngo agaturu ngo ni 10,000. Ngenda musubiza ati ndaguhereza 2, nanjye mbona yo kwinywera akayoga, irangije irambwira ngo birakomeye cyane. Mu minsi yacije niboneye umuhanuzi ahagaze hano kuri Rabamba, aravuga ati ibintu bikomeje kubera Rabamba hagiye kuba imeruka ikomeye cyane. Ati ubwo Rabamba igiye kuzashya ngira ngo nukubeshya, none imeruka irabaye. Ngiyewe mwumvaga banyita Twahirwa Eugene, ubundi umuhanga wo kurya bombo arabanza akayitonora, nakurira bombo mu ishashi. Nakurira bombo mu ishashi, nakurira bombo mu ishashi. Bombo sida ni umwaku, sida ni umwaku. Ni indwara y'urukundo. Nese ubundi ko maze imyaka 10 nkorera ko ntayigwaye, nawe usambana umunsi umwe akayigwara. Nje niyo nakoreraho ariko sindayigwara, no gukorera abantu bibaho. Hari gihura n'umuntu akagushimisha mugakoreraho bitewe nuko yakwakiye cyangwa nuko wamwakiye. Sida kuyandura ntago sida nkuko wagenda mu modoka imodoka ikakugonga. Ntabwo kwandura sida bivuga ngo nugusambana. Njembo mazemo imyaka 5 nta sida mfite. Hari abantu bamazemo umwaka cyangwa ukwezi bagwaye gusambana ari imyaka yandu. Ejo bundi baje kudupimira hano. Baraje baradupima, harabo basanze ari bazima, harabo basanze barwaye. Ariko sida byo udukingirizo turadufite. Ariko kwandura sida ni umwaka. Urabeshya uyu nawe uri kuvugisha ukuri cyane. Ngo ibintu uri kuvuga ntabwo bari kubeshya ngo kwandura sida ngo umwaka. Oya guys, kwandura sida nyine ni umwaka urebye. Hari ukuru nyine uhura n'umuntu akakubwira ngewe nyine gukoresha kondomu bisanga aho mba ndi kwikinisha, akakubwira ko ashaka gukorera aho ngaho ko ariho yumva segisi imumereye neza. Nawe ukamubwira ati rero bitewe n'amafaranga watanze ntago gukorera aho byakunda, ariko ati none nyine ushaka angahe, nawe tuzamura iki igiciro nk'umuntu waje kugana kandi ushaka iki service, nawe nyine umukorera service kubwumvikane mugakorera aho ngaho. Muri make ubwo akorera ngo nta kibazo, akorera aho ngaho kubw'ibiceri nta kibazo. Icyambere nangwa si niko mwumvikanye. Ntabwo utinya ko ushobora gukorera ugahita wandura sida? Ngiye bitewe n'ukuntu niyizeye ntabwo nshobora kwandura sida. Wizeye gute ntabwo ushobora kwandura? Aranyara, umuntu nyara ntabwo yanduza sida. Ndoroshye Umuntu woroshye ngo ntabwo yandura sida? ntabwo apfa kwandura sida bari nk'umwaku. Ubwo bushakashatsi bwakozwe nande? Bwakozwe nande? Nanjye ubwanjye mbwiyumvaho. Njyewe njye nabyikoreye ku bushakashatsi bwanjye, njye nabyikoreye mbona. Muri make isanzwe ntabwo wakwandura sida? Njye ntabwo nakwandura sida bitewe n'amazi mfite. Imyaka ingahe hari? Imyaka 22. Maze imyaka 3. Umaze gukora aho inshuro zingahe? Ni ngasa. Zirenze irenze 100. Nta sida? Uri kwipimisha ryari? Nije njye nipimishije. Muri make ni umwaka. Uti kwandura sida ni umwaka umuntu ngo umwaka ushakashatsi ugaragaza ko ubundi yuwe n'umugabo yakwiyumvishemo nawe wamwiyumvije. Impamvu igihombo dufite twazaga umugabo akagura agacupa hano kwa Jaime akagushimisha mukagenda wamwiyumvishemo nawe yakwiyumvishemo.
niyo mpamvu tuvuga ko kwandura sida ari umwaka. Iyo umugabo wamukunze nawe yagukunze ntabwo upfa kwandura. ibintu byo kuvuga ko ngo hari abantu badashobora kwandura sida, wowe ubivuga iki? Ubushakashatsi bwakozwe nani? Ubwo bushakashatsi bwo nta bushakashatsi buvuga ko umuntu atagomba kwandura, ariko bitewe n'uko umuntu wamwiyumvishemo nawe yakwiyumvishemo. Kuba imyaka tumaze mu busambanyi tutarayandura ntabwo sida tuyobewe kwitaba. Sida iriho ariko kwandura sida ni umwaka, kandi turyamana n'abantu benshi banduye kandi tugakoreraho cyane. Nta nubwo mbyifuza, nyine sindandura ariko simbyifuza. Gusa urukundo nirwo rwa mbere. Iyo umugabo nicyo gihombo dufite. Umugabo iyo hari igihe akuryoshya akaza akakugurira agacupa akagukorera buri kimwe cyose akagushimisha, ukagenda wamwiyumvishemo nawe yakwiyumvishemo. Ntibibe ngombwa ko ubundi se wakwandura utakomeretse.